Imana yarabimpishuriye nsanga hari abasore babaye indaya bamwe bita abatinganyi bafashwe n'undi mwuka w'ubutinganyi abo ngabo na Imana yarabantumye irambira ngo mbabwire bihane bakizwe ibihembo by'ibyaha n'urupfu Imana irongera intuma ku bakobwa babaye indaya haraberuye bajya ku gasozi barabigaragaza yukarizo bambara utumini bambara ubusa harabi nabazwi bafite abakomisiyonere babaranga baba bazaho batuye nimero zabo zizwi bahabahamagara abo ngabo barazwi hari nabakora umwuga w'uburaya rero nta wapfa kubamenya baraho mu ngo zabo ukamubona mu jipo ndende nk'izi namba nk'iyikanzu namba ye ukamubona mu ipantaro ukamubona sutse neza ukamubona ari mu modoka yiwe yitwaye ukagira ngo ni umuntu ufite talent nzima n'ibitekerezo bizima ariko ubuzima bwe burimo mu ngeso y'ubusambanyi yumva aricyo kigirwamana yagize mu mutima ariko nkababwira ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu kandi ubugingo burahenda Imana nanone irongera intuma ku bantu b'indaya z'abagore abagore b'indaya sabapfakazi sindushye wenda zabyariye iwabo nazo ndazivugaho ahubwo agenda ntatinye gucinya umugabo ugasanga ari muri roge aryamye muri rogi umugabo we yagiye kumiruho yagiye gupagasa yagiye kubuyede yagiye gukunyonga cyangwa agiye kumotara ari kugatinyuka ufite umugabo yaragukoya yawe yaragusabye ntako atagira igitenge arakiguha iby'umusabye byose arabigwa rikokora kishyurira abana minerivare nawe ukagenda ukajya kukamanika muri rogi hakubaza se wabuze iki Imana yaranumye ngo mbwize abantu kuri hakubaza kuri umugore ukaba ufite umugabo kwitirirwa wagiye no mu murenge urarahira yanakuvuza uravuga ngo mubwira Imana igabura ikambi ku muntu atari uko yicuruje mubwira Imana yita ku muryango ikagarurira umuntu icyizere Ibi mbabwira umuryango wanjye wari warantakarije icyizere nta kintu banyiringiye mo kizima bumva nzapfa nabi bumva nta kindi kintu nzageraho bandeze iranyondora inkura mu buzima bubi irampembura narimeze nabi inzara ubukene ingaruka z'ibisaha byari bitoroshye ariko Yesu arampembura angirira neza arampembura angirira neza angarukaho amberi irembo ryera arankingurira warantunze murabibona ko nsa neza murabibona ko meze neza murabibona ko nkeye n'ukuri ibi byose irembo ryera TV irembo ryera TV Reka tubasuhuze mwe mudukurikiye muri hirya no hino ku isi kandi tubifuriza ibihe byiza tunabashimira kuko mwahisemo neza gukurikira Irembo Ryera TV ariko kandi namwe tuvuga ngo mukomeze kugira umugisha w'Imana na mahirwe masa Imana iduhaye muri uyu mwanya wo kuba tugiye kumva ijambo ry'Imana cyangwa se n'amateka menshi atandukanye aya mushiki wacu ariko tunibutsa abantu gukora subscribe munakora na share ndetse na comment kugira ngo turusheho kunoza ibyo dukora iyi umugambi w'Imana rero usumba cyane ibyo ducamo bya buri munsi niyo mpamvu mwebwe muri aho mu mahanga uri uyu munsi uri mu buzima wenda bukugoye waba uri mu Rwanda cyangwa ahandi ndagira nkubwire ngo ntabwo ariko bizahora turatangaza ihumure ku buzima bwawe tukubwira ngo gubwa neza komeza rero kandi winjire muri iryo rembo n'ubuzima bwuzuye kandi Imana irakugirira neza mbere yuko twinjira mu mwanya nyirizina ndagira ngo tubanze tusabe mushiki wacu abanza bibwire nitwa Angelique Nyirabahire ndi umukristo ndakijijwe mbarizwa mu itorero rya Nyamugari aho zari muri paruwasi ya Gatsata ubu ni paruwasi ya Gasave ndi umuhanzi kazi n'umuvuga butumwa bwiza ndi umufiyemeri Imana iduhana umugisha Yesu aguhe umugisha reka tugusengere noneho
turindira Imana gukoresha icyo yagambiriye gukoresha. Mana turagushimye kubwo kugira neza kwawe, tugushimiye imbaraga zawe zitagira akagero kandi urukundo rwawe rutarondoreka. Urakoze yuko ubanye natwe mu izina rya Yesu. Ndishimye cyane kuba ngeze ku Irembo Ryera TV. Nubwa mbere mpageze abakunzi bayo, inshuti, abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu, aba diaspora muri rusange, mwese ndabaramukije. Birashoboka ko hari abantu batari baherutse kunyumva cyangwa se kunkurikira, noneho nagarutse mfite amashimwe mashya, mfite ibyiringiro bishya mu mutima wanjye, mfite icyo numva nabwira abantu kiri ku mutima wanjye. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, na n'uyu munsi iracyaturokora ngo kandi twiringiye yuko izakomeza no kuturokora. Ni ukuvuga ngo naje kubwira abantu ngo ntabwo Imana ifite konje mu gukora kwayo, ifite konje ikomeje gahunda yo gukora. Ndumufiyemere nk'uko nabivuze, mfite abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe, musore w'imfura agize imyaka 16, umukobwa wanjye muto muri bo agize imyaka 8. Urumva ko nanjye Imana yarandinze, yangiriye neza imba bugufi, irandengera, indindira ubuhamya. Twongeye kubonana kandi ndi mushya, numva nyifite ibyiringiro bishya mu mutima wanjye. Abankurikiye rero ari ubwa mbere, cyangwa se abagiye gukurikirana ubuhamya bwanjye ari ubwa mbere, nitwa Angelique nyine nk'uko nabivuze, ndi umufiyemere. Abo bana rero nababyaye umuzihenzira, numva nabibasobanurira neza mukabimenya. N'urubyiruko, abagore, abagabo, basore, cyane ko naje gusobanukirwa nsanga indaya atari ba bakobwa muzi baba ku muhanda gusa, ahubwo hari n'indaya zo mu byiciro bitandukanye. Uyu munsi ndabivugaho. Ntangiye mvuga ku ijambo riri mu byakozwe n'intumwa rivuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, na n'uyu munsi iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kugira gute kuturokora. Nubwo ngo ikomeje gahunda yo kugira gute yo kuturokora. Nanone Dawidi abivuga neza, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, nibwira imirimo Uwiteka yakoze maze nyiramborera amaboko. Iminsi ya kera, hari iminsi ya kera buri muntu wese agira hahise, buri muntu agira hahise. Hari ababyirutse ari ibisambo, hari ababyirutse ari za mayibobo, hari ababyirutse ari indaya za karitsiye za bucece abantu batazi, hari ababyirutse ari abasinzi, hari ababyirutse batafite uko babayeho kuzima. Buri muntu agira hahise. Yewe rero uyu munsi ndimo ndavuga ku hahise hanjye, ntabwo ndi kuvuga uko nahoze, oya, uko none ahandi, sorry, uko none ahandi, ntabwo ndi kuvuga uko none ahandi wenda kari komeze, oya, ahubwo ndi kuvuga uko nahoze kera. Kera. Nano Paulo we yaranditse aravuga ngo kera nkiri umwana nakoraga iby'ubwana, ngariko maze gukura nkora iby'abantu bakuru, nsigaye nkora nk'umuntu ukuze. Nanjye rero ahahise nzwimo ntabwo ariho nkigendera. Uyu munsi ndi nyirabahire Angelique mushya. Angelique udasanzwe, Angelique ufite talenti nziza, Angelique uri guharanira kwiteza imbere, Angelique uri gushaka icyamugirira akamaro, Angelique uri gushakisha isi y'umwuka yagutse, Angelique uri mu mavuta yo hejuru, ntabwo ari amavuta aciriritse. Ndagira ngo mbabwire igituma Imana iha amahoro abantu. Burya hari abantu benshi babuze amahoro mu mutima. Ikindi kintu kibabujije amahoro rero ni ikintu cyitwa icyaha.
icyaha kibuza amahoro kandi hari ababigendana nk'ibikomere bijenga amashyira mu mutima mukanga kwihana nkababwira ngo uyu munsi kwihana nibyo bitanga amahoro nange byamaye amahoro Imana ishimwe cyane natangiye umwuga w'uburaya mfite imyaka 17 17 nimbwo naryamanye n'umugabo bwa mbere 18 mbyara umwana w'imfura nyuma ya 18 ntangira umwuga w'uburaya hashize imyaka 7 2012 Yesu ampa agakiza narindushye narindemerewe narimbabaye nahuye n'ingaruka nyinshi z'ibyaha narakubiswe haraho nageze nk'ubitirwa ubuntu haraho nageze banyambura n'ibyo mfite hari naho nageze ntagaciro mbacipu ndaciririka hari igihe cyageraga isoko rikabura ry'abagabo kavuga uti ndahombye birarangiye ariko ikindi gihe ukumva noneho wagafashe hakomeza gushinga umutsi ku ryinyo nkavuga ni ndakomeye sinatu ubustari ariko igihe kigeze Yesu Kristo umubyeyi ugira imbabazi umubyeyi utameze nk'abantu inshuti nziza idashobora kugucyurira ngo mva imbere wakoze ibi cyangwa ngikubwire ngo uyu nguyu yagize atya cyangwa ngiguteza abantu ngaguteza abantu cyangwa ngaguteze rubanda Yesu Kristo ndababwira uyu mwami wita ku bantu ndabwira uyu mwami utanga icyerekezo ndababwira uyu mwami utanga ubuzima ndababwira uyu mwami ubabarira ibyaha n'ibicumuro ndababwira uyu mwami usibanganya amateka mabi ahubwo akubaka amateka kamasha Imana ishimwe cyane 2012 mpura na Yesu Yesu angirira neza Yesu arantabara Yesu ampindira uburyo Yesu anyuranyiriza amaboko Yesu ampagakiza kuva 2012 rero kugeza uyu munsi wa none Yesu yangiriye neza angarukaho arongera aranyubaka arongera arankomeza hanyuma rero nkakubwira ngo wikwita ku myumvire y'abantu wikwita kuko abantu bakubona wikwita uko isi uyireba wikwita ku maranga mutima yawe ahubwo wowe umva ikimana igushaka umva ikimana igutegeka gukora uyu munsi icyo witeka gutegeka ugikore ninjiye mu rusengero meze nk'utamporeza mpageza Yesu ampagakiza kubuntu abari banzi cyangwa se abambonaga muri icyo gihe barambajije bati anje uzabishobora ndababwira nti nzabishobora ejo bundi muri iminsi tambutse Imana ya nkoreye igitangaza gikomeye kiryoshye numva kinyuza umutima wanjye hari umwana twabanaga mu nzu nawe icyo gihe yari indaya akajya gutega nanjye nkasohoka nkajya gutega tukaza guhurira mu rugo mu rukerera nari nzi ko wenda napfuye hari ukuntu indaya zipfa zigapfa urupfu rw'agashinyaguru kandi rubabaje ejo bundi naranezerewe munyuraho ndi mu modoka n'undi muntu hari ahantu tugiye ngiye kubona mbona muciye iryera mbona ndamubonye numva ndishimye ariko nkimara kumubona naramubwiye nti rero nshuti yanjye twicare duhana ubuhamya yitwa Claire w'imbabazi Claire ndamubwiye twicare duhana ubuhamya ndamubwira uburyo Imana yangiriye neza mubwira naho ingejeje mubwira Imana igabura ikambi ku muntu atari uko yicuruje mubwira Imana yita ku muryango ikagarurira umuntu icyizere ibi mbabwira umuryango wanjye wari warantakarije icyizere nta kintu banyiringiyemo kizima bumva nzapfa nabi bumva nta kindi kintu uzageraho bamwe bo baranambazaga ngo amaherezo yanjye nayahe ariko uyu munsi wa none ni umukozi w'Imana nanjye bwanjye ndabyiyumvamo nkumva ndabigendera aho ndi nkumva binteye ishema mu bantu nkumva birambereye hari ukuntu nanyuraga mu muhanda ndi kugenda bitewe n'uko nabaga nambaye bakansifura hari isinyari basifura indaya
bakatsifura bagasifura bagahamagara muri ubwo buryo wangu bimeze bite ko nkushakaze ko nakubuze umva wangu turagukeneye kitaba kuko bansifuye uyu munsi wa none nta wansifurira mu muhanda ngo mwitabe sinamwitaba sinamwitaba kubera yuko hari sinyare imana yo mwijuru yankuyemo yankuyemo aho ntambutse aho nyuse babaze numukozi w'Imana umukozi w'Imana namayibo bari mayibobo cyangwa se marine nyinyura ikavuga ngo umukozi w'Imana muroko uje dusengera nuko bambira Imana yasibanganyije amateka y'ubumaraya inyambika umwambaro w'umukozi w'Imana kandi koko ndiwe nkababwirana rero hari Imana inyuranya amaboko hari Imana ihindura icyerekezo hari Imana itabara bantu nshuti zanjye mukurikira irembo ryera TV nkababwira ngo mureke twongere tugirire Imana icyizere iyo turokoye urupfu rukomeye rutyo na n'uyu munsi iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kugera gute kuturokora nkabwira abantu rero abantu bacitse intege abantu basubiye inyuma mu mutima abantu bahangayikishijwe n'iminsi abantu baba mu buzima bukabakanga bakabona yuko Imana itabazi Imana irabazi nkambwira ngo mureke gutakariza Imana icyizere uwo mwana twarahuye tumaze guhura ndaza kuvugana na Cyprien nzamuzane amaze gutora gatege mu gihe kiri imbere twarahuye turaganira araza aransura arandaza turaganira arambwira ati nasubiye inyuma nacitse intege nongera nsubirayo ndambwa oya ntabwo ukwiye gusubirayo ntabwo ukwiye gusubirayo ndashaka kugaruka Imana yo mwijuru turasenga imwibutsa ibyo yavuganye nawe ubwo yakizwaga kongera kago irabimwibutsa byose yemera kugaruka ubu yaragarutse ni inshuti yanjye ubu ni wo munyago mfite ndawufite n'umunyago wanje yesa mpaye muri kigiye kugira ngo nkwiteho yarambwiye ati n'ukuri ati nagize ngo Imana ntikinyitayeho Imana yo mwijuru nawe ikwitayeho wivuga yuko itakwitayeho yarandeze iranyondora irankura mu buzima bubi irampembura narimeze nabi inzara ubukene ingaruka z'ibisaha byari bitoroshye ariko Yesu arampembura angirira neza arampembura angirira neza angarukaho ambera irembo ryera arankingurira warantunze murabibona ko nsa neza murabibona ko meze neza murabibona ko nkeye n'ukuri ibi byose mbikesha Kristo Kristo niwe wanyitayo Kristo niwe wamenye Kristo niwe wandokoye Kristo niwe wampaye agaciro Kristo niwe wampaye umwambaro w'icyubahiro Kristo niwe wampaye kumumenya nkababwira ngo bantu banje shuti zanje babyeyi bakobwa bagabo basore namaze kumenya neza yuko ari byiciro bitandukanye ngiye kuvugaho mbere yuko nsoza Imana yarabimpishuriye nsanga hari abasore babaye indaya bamwe bita abatinganyi bafashwe n'undi mwuka w'ubutinganyi abo ngabo na Imana yarabantumye irambwira ngo mbabwire bihane bakizwe ibihembo by'ibyaha n'urupfu Imana irongera intuma ku bakobwa babaye indaya haraberuye bajya ku gasozi barabigaragaza yuko arizo bambara tumini bambara ubusa harabi n'abazwi bafite abakomisiyonere babaranga baba bazaho batuye nimero zabo zizwi bahabahamagara abo ngabo barazwi hari n'abakora umwuga w'uburaya rero nta wapfa kubamenya baraho mu ngo zabo ukamubona mu jipo ndende nk'izi namba nk'iyikanzu nambaye ukamubona mu ipantaro ukamubona sutse neza ukamubona ari mu modoka yiwe yitwaye ukagira ngo ni umuntu ufite talent nzima n'ibitekerezo bizima ariko ubuzima bwe burimo mu ngeso y'ubusambanyi yumva ari cyo kigirwa mana yagize mu mutima ariko nkababwira ngo ibihembo by'ibisaha n'urupfu kandi ubugingo burahenda Imana nanone irongera intuma ku bantu b'indaya z'abagore
abagore b'indaya sabapfakazi sindushye wenda zabyariye iwabo nazo ndazivugaho ahubwo ugasanga nabagenda ntatinye gucinya umugabo ugasanga ari muri roge aryamye muri roge umugabo we yagiye kumiruho yagiye gupagasa yagiye kubuyede yagiye gukunyonga cyangwa yagiye kumotara ariko ugatinyuka ufite umugabo yaragukoya yawe yaragusabye ntako atagira igitenge arakiguha ibyo umusabye byose arabigwa arikokora akishyurira abana minerivare nawe ukagenda ukajya kukamanika muri roge akubaza se wabuze iki Imana yaranumye ngo mbwize abantu kuri akubaza kuri umugore ukaba ufite umugabo ukwitirirwa wagiye no mu murenge urarahira yanakuvuza uravuga ngo nuburinganire have ntukambangamire ukaba wanagenda ukamubambisha ukavuga uti yambohoteye umugabo agafungwa azira ibyaha byawe akubaza ngo amaherezo yawe azaba yahe twebwe icyo giye ko twarinda zinzererezi zishwe na numuruho turorongotana turorongotana twarapfuye nawe we nka koza ngo wabuze iki mu rugo rwawe kongera nkabwirana n'aba bakobwa babyariye wabo mu ngo bagahita bumva yuko bagira ikigirwamana umubiri wabo kuko babizaye nta ukibitaho nasomye ijambo ry'Imana yabwiye Petero iciye muri Koronerio yaramubwiye ngo Imana ntirobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose umuntu yubaha agakora ibyo gukiranuka igira gute iramwemera niyo waba ubyaye batanu ihesha agaciro basi wubahishe nabo babyaye bazakuboneho uburere busima udakomeje kugira gute kwifata uko ushaka wowe ugize umusambanyo ngo nuko wabyariye iwanyu wakihaye agaciro basi niba ufite kwizera guke yuko uzabona ukubenguka ugahisha agaciro umubyeyi wakubyaye ugahisha n'agaciro umwana urera wabyaye nibura akagazagukuraho uburere buzima udakomeje kwifata nabi Imana yantumye kuri ibi byiciro yantumye no kubagabo mufite ingo mwubatse mufite abagore beza mwarabakoye mu batanga yanyu ariko umutima wo kutanyurwa watumye mubaca inyuma murara mu marogi mwirirwa mugenda mukarara mugenda nyabuneka nyabuneka kandi ugasanga ba bandi bari ku nzira batega mu mugoroba niba bitwa ibici indaya utundi tuzina ntazi tudafite icyerekezo ariko mwebwe ugasanga muvuga ngo twe turi mu ngo zacu kandi ibyaha mukora mwiherereye mugira ngo Imana ntibibona Imana yavugiye muri Dawidi muri Zaburi ya 50 iravuga ngo urabikora nka kwihora rukibwira ko manywe nawe ariko nzaguhana mbishire ku mugaragaro ku murongo uko bikurikirana nkakubwira nese uragira ngo Imana ntibizi nkababwira ngo mwihane mwisubireho kuri Imana yarankuyeyo ikampamagara ikangira uyu mureba uyu munsi wa none nkaba ndi umukozi w'Imana mparanira rwose ikitatuma ubuhamya bwanjye bupfa ndagiharanira nkagishakisha kandi nkaharanira kutagiteshukaho ngo kincike kuko burya iyo uhombye kugira ngo uzongere gusubira ku urugero rwawe rwiza birakugora nkababwira ni rero ufite izanjye inama nabagira hari ijambo nyakuba perezida wa Repubulika mubyeyi wacu yaravuze ngo nutiha agaciro nta uzakaguha uraura mubyeyi uyu mubyeyi wacu tuyoboye mwigira amasomo menshi cyane nutiha agaciro nta uzakaguha arongera aravuga ngo duharanire kwigira nuko uvuga ngo nukomeza gukora urugukurura umuzo suvuga ngo doruri ya musore n'umwiza zampaya uzapfa nyine utagangaye talent yawe izaba fake uzapfa ntacyo wigejejeho ariko umubyeyi yaratubwiye ngo duharanire kugira gute kwigira igire uharanire kwigira wiyambike wigize ubumve ukuntu umwenda uvuna ubone bitanu byakugoye umenye ngo byakugoye uzamenya no kubiha agaciro ariko nusambanira icumi ejo ukiba 15 akaba 25 uzana yapfusha ubusa ejo hakure seduka akure mitezo akure n'ibindi usange ukomeje kugirana urubanza n'iki n'Imana nkakubwira ngo haranira kwigira hari video nahoze ndeba nanone n'ubundi uyu mubyeyi mpoze mvugaho muzehe wacu video ivuga ngo kuki
umuntu ashobora kukwigisha kwiha gaciro kandi wowe ubizi kwigisha kwiha gaciro kandi ubizi kugomba kwiha gaciro gute wowe utakwiha gaciro ngo haranire uburenganzira bwawe wagira ngo se wa mugani haruwari kwigisha ubirakwiriye ko nakubwira ngo reka umwuga w'uburayi urimo kandi uzi neza yuko gusamba nari bibi habgani rero rwose shoti zanje murekeraho narindi kubabwira ngo mugaruke mugaruke yaturokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi racyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kugira gute kuturokora imana ishimwe reka rero mpinira hangaha imana yangiriye neza inkizi birwara bitandukanye byari mu mubiri wanje harimo bite imitezi n'ibindi n'ibindi nari mese nabi pe nari ntagangare rwose sinzi birashoboka ko hari abanyibuka bajyaga bambona za 2012 na 2013 nasaga nabi nari mbabaje ariko uyu munsi wa none nagenda umusirimu pe mese neza ndashimira imana yera ndaryama nkasinzira ndaryama nkasinzira nkizigura kuko seguwe n'Uwiteka Imana ababwirani rero namwe mureke twongere tugirira Imana ikizere iradukunda pe izatugirira neza bana banje barakuze bana banje bariga bana banje naho kugwa mu mashyiga mfite ukirimo bana banje ndababwira mukora ibi tukajya inamba kuri telefone aho biga ababwira bana banje gutya na gutya na gutya bakantega amatwi uragira ngo Imana ntiyakoze imirimo kandi yirwa wizeye ko ibyavuzwe n'umwami Imana ko bizasora mu isi iri imbere hari ijambo Uwiteka yavuze kandi iryo rizasora kandi ni ukuri rizangeraho nzaribebesha amaso yanjye kandi namwe mwese muzabimenya kandi rero nkababwira ni mureke twongere tugirira Imana ikizere nta jambo Uwiteka yavuze ngo rihere nta na rimwe nta na rimwe reka mpinira aha ngaha yangiriye neza ikantabara ntabwo ari wowe yarorera kugirira neza yampindurira ubuzima ikampindurira icyerekezo ikandinda gupfa nabi ntonyotse mfite amakuru atari make yo kugira neza kw'Imana ariko nkababwira ngo Uwiteka mureke tumugirire icyizere nawe azatugirira neza hanyuma rero abifuza yuko twazagirana ikiganiro cyangwa se bakanyandikira kuri WhatsApp bansaba service runaka bakwifuza yuko tuganira kuko benshi bajya bangeraho ndabizi mwanyandikira kuri nimero 086 2031 3574 iba kuri WhatsApp ubundi tukagirana ikiganiro tukaganira ukameneka tugasengana Imana ikakuruhura ikacagagura ingoyi muri nimbyara rimbye ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze ntamuzi yamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwe aravuga ngo izo ngoyi nizo zaneye kuba imbata ye rwose pe genduwe nawe nuwanjye kugeza ryari iteka ryose nkababwira ngo namwe rero namwe muze mwongerere mugirira Imana ikizere bagabo basore bakobwa babyeyi mureke tugirira Imana ikizere twongere tuyihindukirire twongere tuyiyumvemo iyanduko ikamvanaho hose ndi kurorongotana uyu munsi nkaba nanjye ndi umuntu wa ntabwo ari wowe yarorera gutabara nta nubwo yarorera kukugarukaho reka dusenge Imana ushobora byose mwami Uwiteka uri umukozi w'umuhanga kuko nta mana ihwanye na mwanditsi waramubwiye aravuga ngo menye neza yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose umuntu kuba agakora ibyo gukiranuka uramwemera hanyuma Uwiteka abari baneze amatwi muri iki kiganiro kivuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye aleluya yaturokoye urupfu rukomeye yaturokoye urupfu rukomeye rutyo na n'uyu munsi iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora shyigikira abantu bawe bateze amatwi shyigikira ubwoko bwawe abasore abakobwa ababyeyi abagabo buri muntu wese ugize umutima wo guhindukira kubwa iki kiganiro umugire neza kandi umukomereza amaboko mu izina rya Yesu amen.